byose ibintu byose akabanogereza ndavuga ngo abanyamupira ngo mugira amatiko none umuntu agakora ibintu byo showbiz akabura umuntu umubwira abantu bagacaceka ngo showbiz ngo dukundane ngo tuzamure umuziki nyarwanda niba ari umurozi dufite nkunda sinyamivuga yuko ndi kuri radio y'igihugu his excellence kudahishira ikibi umuntu agakora ibintu bibi ariko ngo dufundane ngo tuzamurane ngo niko umuziki wacu uzazamuka fataraza akakubwira ati ibintu wakoze sibyo bipfuye aha byangiritse aha uzamu operasiyo ye kuko nibyo byiza bituma abantu bikebuka batikosora ukuri kurubaka ukuri hari wavuze ngo ukuri ngo kuvuzwe ngo rubanda rutera imbere mbere uko njya mu byaro ndashaka kubaza afata ku mavuta Asesenguye urumva operasiyo Asesenguye ako umusatsi we yawukaraze akafata amafaranga avuze neza akafata amafaranga umuntu akubonye iriya foto yacicikanye yambaye jezi yagore ari kumwe n'umwana w'umukobwa mwiza w'inzovu utaye mwayibonye mute abantu aho kubona imyenda mishyashya yagore irababonye umutoto bumaze iby'imyenda niryamiye kuri uriya mwana I'm going to go to the boss. Uriya kuni muntu kinda ni muntu kinda uje busese mu rumwe kugura shira hari nabwo dutinda kuri hari ya turamuzi ukoze operation ya miliyoni 300 ivuga uburyo yubatse inzu yayubakiwe no mugabo muri Nigeria wamuteye inda y'umwana w'umuhungu icyo gihe naramagawe kuri libu batinyishi mapro nyinshi ko mvuga ibyo nazi ariko na utwika inzu ngahisha umwotsi ubu ngubu umwana yitwa Oga ari kwinjira mu mezi 8 afite Ari yawe nabo tumutinda muri Kigali Boss Baby. Noneho tujye kuri Queen Dose. Noneho biherutse. Queen Dose aba twari dusanzwe tuzi aba Slay Queen batunzwe n'abagabo kwifotoreza ahantu heza gusa jet privé ariko mu buzima bwabo bwa buri munsi barakubiswe twamubaza menerivare y'umwana twabaza ngo sister we bimeze bite mu muryango bimeze bite so muri Kigali Boss Babes noneho harimo uwitwa Queen Dose uyu nguyu Queen Dose ni umwenjeniyer ni ubwa mbere mu mateka nari mbonye muri showbiz nyarwanda umukobwa w'umusey queen wize civil engineer oya oya je uyu nguyu yubatse ku ruganda rwitwa HK power plant ruherereye igisagara ndarubona irwa rumwe urwo ruganda rukora nyiramugengeri n'urwa mbere mu karere muri East Africa rukaba n'urwa kabiri muri Afurika ni ore engineer mu ba engineer barukoze uwitwa Queen Dose ubonifata ku mavuta aho biherukira nanone nababwiye ko abapfumu ba Rayonsports bayibujije ko Kigali Babes igomba kuza kureba match ya APR na Rayonsports muri gahunda urabizi yo mu mafeye bari kuvuga bavuga ko umufeye ragira kondisiyo yabo so muri kondisiyo rero hari arimo ko Kigali Boss Babes itagomba kuza kureba iriya match ya Super Cup ntabwo mwigeze mubona kandi murabyibuka bari bahatwitse kuri Rayon Day mbivuga abantu ariko fata ku mavuta ni gute utinyuka guhuza Kigali Boss Babes na Rayon Sports kuri iyo level kubera ko baciye hariya ari kuri Rayon Day abafana bose barahaca bakifotoza ntabwo ari ibintu Kigali Babes wayikonekitinze cyane na Rayon Sports urakabya ariko ninjoro muri Gala Night y'ubuyobozi bukuru bwa Rayon Sports n'abapampe bakuru kugira ngo mwayibonye ko Kigali Babes ariyo yariteguye yariteguye Kigali Boss Babes kabisa ariya rwose ubwo rero umuntu wibaza ngo ufata ku mavuta ngo ufata gute Kigali Babes ukayikonekitinga na Rayon kirani igisubizo nishimira ko fata ibi bintu wenda byagiye ku rundi rwego muri ino myaka muri corona ariko njye muzi kera tugikora kuri contact none twajyaga dusesengura detaye nyinshi abazifite umusesenguzi kundi abasesenguzi bahuye birarya wowe nk'umusesenguzi muri bari abakobwa bagize Kigali Boss Babes umukire kubarenza ninde uvuga ati uyu
urumva niwe ufite inota akakanya radio Rwanda yabisohoye operasiyo zose urumva operasiyo ya mbere yari hariya twamusobanuye uwo ari we wenda tubwiye tukize urumva hariya twamusobanuye uwo ari we sibyo sanga niwe mukobwa watanze abandi bakobwa kubaka inzu ya miliyoni 300 icyo gihe muri izo ngaru yaneje muri libo twaje no gukora iperereza ndetse bazana na documents z'abubatse amazu dusanga nzuye yababajwe nuko nayipfobeje kubera ko ubundi hagaza agaciro ka miliyoni 500 kandi koko icyo wagisaba imbabazi so wakabiri rero ni Queen Dusse numwe engineer twabigarutseho uwa gatatu ahubwo ndi hanze nitegura gushyira hanze yitwa Sylvie Gashema Sylvie Gashema Sylvie noneho uyu nguyu we ni umucuruzi w'icyo bita base très riche amabaze abamo ibitse baze ni ya myenda y'abagore ushobora kuyikangamo igitenge ariko ntabwo ari igitenge bro ziko baze rero baze rero très riche amafaranga make ishobora kubigura imenye iba iri hejuru ya 600 uyu nguyu rero Gashema Sylvie niwe wambika hafi aba ministre bose bo mu Rwanda abagwiza atunga icyo ni ikirundu ubwo nabakira hanyuma akaba afite n'uruganda I Dakar kuko aho hantu ubundi niho bazerishe iwabo arayitunganyiriza yesu we utibagirwa ko harimo ba Kristera uyu nguyu ni umwe mu bakinnyikazi babigize umwuga kubirebana na video vixen kujya mu mashusho hanyuma ukiyongeraho n'umukobwa mushyashya umaze kujyamo kubera ko hari uwitwa Simbi we yagize ikibazo cyo yakwibagisha icyo cyo kwanza bagihuriyeho muri Kigali Best Bet nabo abo umunyamuryango utaraciye ku rwembe so atarakoze inyuma warakoze amazuru umuntu mwa munda bitewe n'icyo ushaka cyo nta plastic surgeon cyo gitoya nagenda bakantera bira bishinge nk'iri runo meze neza yazanye umunyamuryango mushyashya mwaramubonye kuri Reode yitwa Alice la boss ariko yaje asimbura uwitwa Isimbi kubera ko Isimbi we yirukanwe azira kuba adafite ubushobozi bwo kumenteninga lifestyle ya Kigali Boss Babes kuko muri Kigali Boss Babes bagira gahunda yo gusohokana rimwe mu kwezi fakturi kabi yawe so ugomba kuba ufite ubushobozi byibura bwo guspendinga miliyoni enye y'amafaranga y'u Rwanda mu kwezi yeso nibyo Simba afite amafaranga ariko kugira amafaranga bitandukanye no kuyarekura bamwe bafite amafaranga ariko mu mufuka y'ibiryo yagize imiri agira imiri yagize imiri mu mufuka ikindi kihutirwa cyane kugira ubunyamuryango wabo ugomba kuba ufite konti y'andorari so ndumva ko Kigali Boss Babes zingenza ari byo bita umuntu utabazi amenya abakobwa bari inyarugenge uyu ni umusesa undi muntu ari kuri gukora amabara muri iminsi nawe narasaho gato mbere ko tujya mu byagorira na Rio ni Bruce Melody Bruce Melody afite indirimbo yitwa Azana ndayibona Azana muri Islam ni umuhamagaro yego Azana ni umuhamagaro wibutsa abayisilamu bavandimwe kwegera Imana yabo imwe rukumbi Allah Abarundi baravuga ngo ni Imana rudende. Urumva ko Azana ni ijambo ritagatifu muri Islam. Bruce Melody dusanzwe tumuzi nk'umuntu wataye umuco uta ibintu by'uburere ndangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda byabiteye umugongo yarabikandagiye yarabihonyoye twarabyemeye. Kuririmba ibisego twarabyemeye. Bahagaritse indirimbo. Anabivuga gutya ari inshuti. Ageze aho noneho yototera n'imyemerere y'abamu. Afashe ijambo Azan bitagatifu muri Islam arihuje n'ibisegu aharirimba avuga ngo iyo mana abana abana bahamva abana bafata nk'umusaza kuko mbahana nk'abahozi urumva arabariza yarageza kubariza akanabahozi ngo nabakuru muri style za danje nabatoresha zana muri style za danje gutora zana tusanga tuzi ko umuntu utora zana aba ari ahantu hirengeye akora ijwi rinini cyane imbaga nyamwinshi yakumva so iyo arimo ahana abana rero abo bana batoresha zana urumva nyine arabahana bagasakuza nk'abari gutora zana avuga ngo akunda vya inyuma yarageza akavuga ngo ihana abana na koresha gatoki
akongera akinyuma yaciwe Burundi muri azana akavuga ngo nkunda view y'inyuma uko inyuma ameze ibyo biniyo tuba turi muri musi ya kera muri Gael Croisade z'abasilamu n'abakristo rusumero duvari kumushira bakamucumuta muri kazi ya bishye dore ndabatunze dore ndabafite ntunze agati iyo mana abana singoresha agati nana nari bihugu by'abasilamu kandi kanya wa musilamu I was like, kubera ko niba ugibuka His Excellence abanzi bose duhere kuri Davido muri Giant of Africa bamuhaye invitation muri primatire muri rugwiro kwa His Excellence kifotozanya na His Excellence ku kirangantego cy'igihugu ni foto ni darapo muri rugwiro urumva noneho Bruce Melody we imavu nyiti y'abafana yafashe ukuboko na Masai Ujiri aramujyana yagiye kuririra Masai ati rwose Masai inshuti nzizi gusiga indi His Excellence ni inshuti yawe iriya foto ndayibabaye nutanjyana hariya hantu biraba ikibazo gikomeye Masai Ujiri yamufashe ukuboko aramujyana ariko ikintu kibabaje Bruce Melody afite bonsa witwa mubi cyane niwe mu bantu wahembwa amafaranga menshi ku bakora imitekano yo kurinda abahanzi ahembwa $1,000 ku kwezi yari ari gukubita ibitugu Masai Ujiri nyiri Giant of Africa ari kubajyana kwa His Excellence urebye video ubona uwo mubansa we sinzi impamvu abansa bagira zirahere mu kugera kwa His Excellence uzareba iriya foto imbere ye ku meza ateretse telecommande ebyiri muri background harimo match ya Liverpool yarimo arirebera match agiye kubona abona inshuti ye Masai Ujiri imuzaniye inshuti